Oh yeah, yeah, yeah. Najyaga ndara nicaye ndeba amafoto yawe, intimba igacura nkumva nagusanga, gusa udashinga ntabyina. Agahinda nikica kagira mubi. Ba Bruce Melody ndabazi uri underground duhurira mu bisumizi. Oya. Cyane n'aba Maji the Black. None se wowe urukundo ufitiye izo ndirimbo za kera niriya bagusabye ngo duture mama DJ mu nayo ni ya kera ruturuka he? Cyambere naye ndi umuhanzi kandi nkunda ibihangano byanditse neza. Baba wumva nka mama wawe wamwitura iki? Mama namwitura iki? Cyiza ni ukura namufite noneho. Enda mufite. Wenda wasanga utarabitekereza mu bintu ngomba kumwitura. Reka turebe. Mu bintu ngomba kumwitura nubwo bitaragera. Witonde mu magambo. Nzamwitura. Mfite n'indirimbo zanjye actually ntangira gukora amakava, nari maze imyaka igera muri 7 babo we arabizi butare muri kaminuza. 7 umwanda cyane. Ubu maze imyaka 12 ndi umuhanzi, njya muri studio nkora indirimbo. Sera yupita yizemo n'ahanyeze bambwira amateka ye ko Kadafi atubwira ko atigeza kubona muri kaminuza. Ahubwo naramubonye se Kadafi naramubonye se babo yarize. Kadafi yarize, wenda sinzi nimba yararangije ariko yarize. Nanjye nangira inama bagomba kwigira kuri izi ndirimbo n'umuco wacu muri rusange, ni indangagaciro z'abanyarwanda. Gukorera amafaranga biragoye cyane. Ni ukuvuga ngo icyo isoko risaba kubashora cyarakuze kandi aho bakura hadakura. Yego. Oya, naho bakura harakura. Uramutse udahari umutima wanjye washonga, mbwira ijambo rimwe gusa mbone gutuza, ijambo ryawe riramvura. Imvura irimo isonga inikurira umutima, rimanagura amarira nemba ku maso. The Choice Live. Buriya se ntitwabanza twakira umutumirwa, none izindi story tukabona kuzigarukaho mu kanya. Ariko pe ntaribagirwa. Yego, rata. Nshobora kuza kubyibagirwa. Njyewe umubyeyi yambwiye ngo mbashimire. Yo. Umubyeyi wawe? Yego. Ko nari ntunguwe. Ntabwo numva gugifite ababyeyi. Uzi umutumirwa tugiye kwakira ukuntu tugiye kubigenza pe, sibyo? Reka hari akarimbo kavuga ngo mama wambyaye nakwitura iki? Reka bari kutumwakiriza tugature mama wa DJ mu. Sibyo bari fresh. Umubyeyi wadusubije natwe. Umubwire ngo wabyaye umusore w'imfura cyagiye amasaha ntabwo yadukundiye. Ngo tubashe kubibabwira buriya ukuntu abantu bakurikira Isibo TV. DJ mu ni umusore w'imfura pe. Cyane. Kandi biragoye kubonwa n'umusore mugenzi we. Njyewe ubwanjye mu myaka amaze muri Isibo TV. Nibuka umubare ariko ubwo natangiranye nayo. Ni nkine. Itanu wenda iri gukaya. Itanu yaruzi. Oya, 2020. Ubwo ni ingo twafunguye muri January. Ku itariki 2019. Ko nibwo nyine twamenyanye, sibyo? Sibwo wari. Ariko ikiganiro cya mbere njye numva naragikoze 2020 January nko ku itariki 17. Ubwo rero n'ubundi harabura utunsi duke yangu. Kuva namenya DJ mu nta muntu ndabona ari guserera nawe. Shaka bise ngo mbagweho gitumo mvuga atabaniga bavuganye nabi, ntago ibyo bintu ndabibona. Keretse nka wa mutipe niwe uri guserera. Wenda tukaba twaboneraho no kumusaba ajya acisha mu bantu akantu k'imiserero na wagati ari ngombwa. Hari umukobwa wigeze kumbwira ngo mani ibyo bolo ntabwo biri sexy ngo ibihetse ngo kubwira ibintu byose ukahita ubyemera. Ariko mpamvu uzi ko ari byose nanjye hari uwabimbwiye ibyo bolo ntabwo biri sexy ngo ibintu ngo buri gihe ngo umuntu yakubona warakaye ujye uhakarira umuntu. Agahita no gukatira akava mu rugo. Ubu rero nawe ni ukujya ucisha amakantu gakeya k'imiserero ugaseriramo gakeya. Ndahera kuri DJ mu n'imfura kabisa kandi kuraje
DJ Mo akazi kose yiyemeje nibyo nangiye kuvuga by'akazi akazi kose yiyemeje ebana gakorana umutima we wose n'ikimenyemenye igihembo cy'ambere cyatanzwe ku isibo cy'umukozi mwiza nitwe twamutoye cyane we wagitsindiye akabitse mu rugo muririmbira ko karirimbo rero tugature mama we kabisa kamunezeza aho ari kabisa mudusaka Ngo babo umva nga mama wawe wamwitura iki mama namwitura iki kiza n'ukura namufite noneho enda mufite wenda wasanga utara numva mu bintu ngomba kumwitura reka turebe mu bintu ngomba kumwitura nubwo bitaragera witonde mu magambo nzamwitura utari warabipanze nabone nabipanze ariko nirundi mbanye ntekereza mbanumva konangana ntacyo yumva yumvaga zitura oya mbanumva umubyeyi wanjye ngomba kuzamwitura imana ibimfashijemo kugira umuryango mwiza uturutse kuri nje kugira umuryango mwiza uturutse kuri nje kagira umugore mwiza abana beza nicyo kintu numva nzamwitura imana ibimfashije ibyo bintu se ko numva nta ruha ruzabigiramo nzarugira none se imana nigizajya gutereka nkamubwira ukuntu nta ruha ruzabigiramo kuko uzashima umuntu umuterete ubane nawe yego ariko ashobora kuguhindukana ukabyara abana bakakunanira niyo mpamvu navuze ngo Imana ibimfashijemo nifuza kuzamwitura umuryango mwiza uturutse kuri nge ni impano ntagira mu ruhare ndi ngenyine none si imiryango nabwo abandi bantu bayimwituye buriya benshira ariko nubwo ninjye muryango wenyine uzaba uturutse ku muhungu azaba agize kuko abandi ngira n'abakobwa bashiki banjye nabwo si imiryango ubwo si imiryango oya ninjye muryango wenyine uturutse ku bintu byumvikana ako kariha rero nta nundi wakaza kuko nta wundi muhungu azabona uzamwitura uwo muryango n'ubwo nibyo bifite agaciro kurusha ibaze mbaye nk'umuyoyomyi ari njye muhungu ngiye ngene nkajya nirirwa muri mu gihariya kabiri se amubabaje naje kubireka kabiri ngo biracyari ibanga biracyari ibanga byakoze nibyo ngo uzamwitura umuryango kabisa mwiza kabisa ehe turakomeza straight rero babu dufashe rero tutwakira n'uyu musore indirimbo musabye yaririmbye nyuma yo kuyiririmba uyu mutipe yitwa Derrick ni umutipe w'umuhanga cyane nk'uko wabyumvishe ni gake ushobora kubona mu Rwanda abahanzi babasha no kwicurangira abenshi ubusanga ari abahanzi yego bari hari n'abagerageza kwicurangira ukumva bacurangiye abahetse kabisa bakaducurangira urukumva uri kumva Derrick ni umutipe ukora ibintu bye ni umwe mu batipe bafite amakava y'indirimbo pana no kuvuga ngo ni indirimbo ye yarebwe cyane ku buryo tubabitekereza urugero afite indirimbo yarebwe na miliyoni ebyiri almost kuri YouTube ugiye kuyishaka yihe bro yitwa gute ntacica nk'irungu wakadukubitiye kuri gitari se n'urura tuva mu byawe isigano kirakomeza irungu se ni icyaha reka ari gutsimura ikibazo umva byonyine ukuntu yitangira umva ngira utangire gatoya ni inyarwanda ni indundi umuntu wayiririmbye yitwa Chanchoamis mwifurize iruhuko ridashira Transi mu gitari bwinshi bu sounding nk'ubwo impara rwose na muzana babandi bakera ariko Chancho Amis ndamuzi ni umwe mu baviye bakoze umuziki bya kera i Burundi none se wowe urukundo ufitiye izo ndirimbo za kera niriya bagusabye ngo duture mama wa DJ mu nayo ni ya kera ruturuka he cyambere nawe ndi umuhanzi kandi nkunda ibihangano byanditse neza ziriya ndirimbo rero ni zimwe mu ndirimbo zanditse kabisa urayumva ukumva ko irashimangiye ikindi ni indirimbo zibumbatiye ikintu gikomeye cyane ku muco wacu ndetse n'ubuhanzi muri rusange rero nabonye ziri gukendera ziri gusa nk'aho ziva ku isoko ndavuga ngo reka ntange umusanzu wanjye nongere se nk'uzibutsa abantu nongere nzivugurure abantu babashe kongera kuzumva nizo ukora gusa cyangwa gucishamo ugakorana na creation zawe ku giti cyawe mfite n'indirimbo zanjye actually ntangira gukora amakava nari maze imyaka igera muri irindwi babu we arabizi butare irindwi umwanda cyane ubu maze imyaka 12 ndi umuhanzi njya muri studio nkora indirimbo ba Bruce Melody ndabaza ari underground duhurira mu bisumizi oya cyane naba Maji the Black ese babo yakoraga iki butare 2014 nubwo twagiye da 15 yari umunyamakuru yari umunyeshuri babo gutegura ibitaramo ariko
Ari umunyeshuri. Muri sera. Oya. Uza haryo wahitaga. Sera yupita yize mo na hanyeze bambwira amateka ye. Ko Kadafi atubwira ko atigeza kubona muri kaminuza. Ahubwo naramubonye se. Ya Kadafi naramubonye. Ese ko babo yarize. Kadafi yarize wenda sinzi nimba yararangije ariko yarize. Ahubwo ngo ni wowe utararangije. Kadafi fast pictures. Yigaga muri ekonomi. Enda muzi cyane ari inshuti cyane cyane. Ko ari ubihakanye babo. Kandi mbizi ko yigaga. Ndabizi kabisa. Ashobora kuba atararangije ariko. Oya simbizi. Yararangije. Mukaniranye n'abavandimwe. Yararangije na yakoze graduation. None se Derek, wowe babo mwariganaga cyangwa? Oya, babo ntabwo twiganaga ariko twari tuzi. Wigaga mu ki wowe? Njye nigaga nize civil engineering. Nize civil. Ariko ubwo bahise babazana i Kigali. Njye nize muri IPRS. Ah, muri IPRS. Nari kwiga ubuganga ndabukwepa nigira mu bwubatsi. Ujya kuganga amatafari. Babo ko yatubwiye ngo wize statistique nibyo? Iga gumi statistique babo. Cyo gihe ari hari. Eh cyane. N'ubu ndakeke. Ariko ngo ntiyarangije babo. Narabize. Batakubaza ati nari kurangiza uri hehe? Babo yari. Ariko ubwirwa ni. Derek, nk'umuntu ukunda indirimbo za kera, ubona ari nk'uwe muco muri iki gihe abajinzi nyine bataye bagomba kujya kumva nyine muri izo ndirimbo bavuga ati ari ibintu byatwigisha hari imico bababu cyangwa abandi bari muri zijenzi bataye ni nk'igiki nyine wabwira urubyiruko rugenzi rwawe ngari nanjye wanze kuyiva mu jinzi iragusubika bikanga nanjye nangiri na cyane bagomba kwigira kuri izi ndirimbo n'umuco wacu muri rusange ni indangagaciro z'abanyarwanda hari ibintu byinshi cyane biri gucika muri societe urukundo ibintu byo gushyira hamwe maze iminsi tubona ibintu by'inzangano ibintu by'udukundi bishingiye ku rwangano n'imico itari myiza tumaze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga n'ibintu byinshi byagiye byangika muri sosiyete kubera ko hari indangagaciro twatatiye cyangwa se twashyize ku ruhande bagomba rero gusubiza amaso inyuma kuri icyo kintu cy'indangagaciro n'umuco wacu bakawurebaho cyane niyo mpamvu nanjye nibanze gukora kuri zino ndirimbo za kera iyo nza kuba ndi umuntu ushaka kwamamara nari gukora amakava y'indirimbo zo hanze nakora n'amakava y'indirimbo zitrending no munsi ariko nihaye umukoro wo gukora kuri zira ndirimbo za kera kugira ngo mbashe gusigasira icyo kintu wabwiye ko wabanje kumara imyaka igera kuri 7 yose ukora indirimbo zawe iyo urebye umusaruro w'icyo gihe n'urimo kubona utangiye gukora amakava z'abandi ubigereranya gute umusaruro wa kiragiye arebye ni wari muto cyane cyane hafi ya ntawo ariko aho ntangiye gukora amakava abantu baramenye imiryango myinshi irafunguka sometimes nyine na udufaranga duke turaboneka kubera ko nkunda kuririmba cyane mu bukwe harimo itandukaniro rinini cyane hakaba hari abantu bavuga bati rero hari abantu baremewe gusubiramo iby'abandi ntabwo ariko buri wese agomba guhanga nawe urabyemera bibaho cyane kuko by experience hari n'abantu ko mfite studio by the way ndi n'umu producer nkunganya indirimbo ari nk'abantu njye nshaka gufasha nkumva afite ijwi ryiza mbwane se waje nka gukorera indirimbo yawe kambwira ati njye sinjaga gukora indirimbo yanjye ndashaka kuririmba iby'abandi ikumva niwe umwihariko we niyo passion nicyo kintu kimukurura kurusha kuririmba ibintu byiwe wavuze yuko ba melody bose bazi bakiranda ba underground ndetse n'aba Majid the Black ariko kano kare urabona ko bari kuri spotlight underground cyakora gasona nabi siko se yavuze urikumva nawe ugasubiyemo uragashimanye namukotinze bazi bakira ba upcoming okay bakira ba underground upcoming ubona ari iki bakurushije kugira ngo bokano kanya bari kuri spotlight nkingi tubona nini ariko ugikora amakavers ariko nayo aguha amafaranga tutaca amazi ikintu navuga ni ibintu bibiri ikintu cya mbere burya buri muntu wese agira umugisha wagira n'inzira ibintu bye bicamo inzira baciyemo siyo naciyemo kuko icyo gihe ngewe nari umwana muto by the way kandi bo nabamenye basa nkaho bagiye boosting ibintu byabo kuko nabo bari bamaze indi myaka myinshi cyane ngiye ndimo ndatangira kandi nari umunyeshuri nigaga secondaire urumva iyo myaka yose ishize nari ndi mu ishuri bo bari mu kazi bararangije ayisa ariko birukanka kabisa ari nako kazi kabo ka buri munsi urebye n'ibyo bintu bibiri ni
numugisha wabo ikindi ninzira baciye ninzira nanjye naciye usobanura gute imvune z'umuhanzi watangiraga kiragiye n'abari gutangira ubu ngubu kuko bose bari abari gutangira uri kubabona na kiragiye wari gutangira nabwo uzukuntu byari bimeze imvune rero ziratandukanye kiragiye kujya muri studio byari bihendutse cyane kuko ndibuka njye muri studio bwa mbere 2012 studio yari ihenze nyine nakomeye cyane byari bisumeze icyo gihe twishyuraga 140,000 Indirimbo urumva niyo studio yari kaze cyane. Ariko bavuze ko ari 2012. Ah, n'ese ugira bagaciro kivaranga kirya gihe ko? Eh, nako kari hejuru. Wabigereranya? Iyo wafata 140 byo 2012 ntabwo wabigereranya na nangahe ya 2024. Ubuse studio indirimbo si 300. Studio ihenze cyangwa 300. Ariko studio ihenze ari nigera mu $1,000. Wabigereranya? Ariko iyo nabo babaga ari ihendutse. Niyo yari ihenze avuze ko yari ihenze bisumizi n'ibyo byari bikaze icyo gihe kuko ndibuka njye njyayo hari umuntu wamisishije amashaka bituke si za kera simba ari bituke cyakoze uraduha si za kera tujyanye ni za zamani F2K F2K ya kera ubwo rero ibisumizi n'ibyo icyo gihe hari ayandi ma studio yari ahenze ibisumizi it was trending iri owned no mustari Redman ariko producer ari bamwe bari bashya ba T-Brown ba First Boy hari amastudio yari akomeye yishyuraga amafaranga menshi akoreramo ba Junior Multi System akoreramo ba Pastor P akoreragamo ba Mastora ya amastudio ahenze ariko reka tuvuge ko indirimbo yari ihenze byari 180,000 cyangwa ijana 180 ntabwo yageragamo 180 yari menshi cyane icyo gihe kuko amadolari icyo gihe ndibuka yavunjaga ya 600 6,500 gutyo 600 something kuko umuntu wa inkunga yo kujya impa ya madorari ijana ndabyibuka nayo atwaye mu rukweto hano kugira ngo atayibe kuko nari ngiye Nyamirambo kandi Nyamirambo amateka yawe nayo atwaye mu rukweto kabisa umva byari ibintu bikomeye cyane rero imbogamizi zari zihari icyo gihe studio zari zihendutse ariko n'amafaranga yari menshi ugereranyije ariko nkanjye ndibuka ko nari umunyeshuri nashoboraga kuba na savinga 5,500 nkazagera kuri ayo 40,000 witeye icyuma kuri bourse niteye icyuma kabisa oya bourse se bwo nderwa kuri Jean de Poche ahubwo ariko uyu munsi kugira ngo uzakusanye hari IPR swigaga ari ya secondaire oya ni kaminuza n'ese cyo gihe uza wigaga muri secondaire cyangwa muri kaminuza ah okay na bourse yari hari wewe wigaga muri secondaire babwiga muri kaminuza oya akopita oya yaje kuva muri secondaire se ayigumamo yayivuyemo duhurira mutare yiga muri IPR yiga muri kaminuza ariko ukuntu umuntu ureba ukuntu ameze iki kibazo kibirimo ni iki nuko naba ntamirije naba ntamirije umutwe uburyo bwize kurimba ni Jay Polly ntacyo abaje nko kubona umuntu atamirije uruhanga urukumva atamirije imvi n'ibyanwa mu ruhanga rwuzuye amazi ufite gahunda yo kuzayamara gusa kugenda ukura abantu karangombye ntacyo abaje nko kubona umuntu atamirije imvi n'ibyanwa ku ruhanga rwuzuye amazi so wari ukidusobanura hari imvune z'abahanzi cyangwa ibyari byoroshye kera wavugaga nk'igiciro cya studio icyo gihe ibiciro byari byoroshye number 2 ibiciro bisa nk'aho byari byoroshye ariko si cyane n'undi ntago bijya byoroha na rimwe ikintu mbona cyari kigoye cyane ni promotion icyo gihe hagombaga gukora radio gusa cyangwa televiziyo byari bigoye radio zari nkeya televiziyo zari nkeya kandi n'abahanzi nabo ari benshi kubona umu underground rero wageze kuri radio byabaga ari bitangaza hanyuma ari nayo difference iri hari uno munsi birahenze umuziki urahenze studio irahenze ku cyo gihe nka video ufite 180,000 wakoraga video ibaye abari kunyine imeze neza ariko uyu munsi bigeze muri 10,250,000 ayo mafaranga kuyabona uri umujene biragoye cyane indi difference yari hari ku bintu bya promotion uno munsi umuhanzi ashobora kumenyekana utageze kuri radio na televiziyo ariko iyo utangiye ushaka kuba ibintu bya kuba professionnel ukenera radio na televiziyo cyane ariko ya step ya mbere yo gutangira yo kumenyekana abantu bake bakakumenya birashoboka ko waca kuri social media bigakunda izo nizo difference ebyiri mbona zisa nkaho zingenza hari n'ibindi byinshi ariko ibyo bibiri kubigendanye no gukorera amafaranga ku muhanzi uzabyo biragoye cyane n'uyu munsi biragoye na kera byari bigoye biragoye kabisa
usibye n'umuhanzi uzana abahanzi bazwi bamenyekanye gukora amafaranga biragoye cyane. Ni ukuvuga ngo icyo isoko risaba kubashora cyarakuze kandi aho bakura hadakura. Yego. Oya naho bakura harakura. Uko uyu munsi umuhanzi ashobora gusinya contract ya miliyoni 180. Nawe tujya tubona abasinyiye miliyoni. Miliyari. Byari bihuye. Uyu munsi umuhanzi hari abantu batunzwe no kuririmba. Hari abantu batunzwe na... Kandi banabayeho neza. Wenda hari n'abandi bari batunzwe nabyo kera ariko babayeho nabi. Cyane. Ibintu byose byarakuze ari igiciro. Ariko icyo navuga, music ni akazi keza. Ni business nziza ku muntu washoye. Afite n'imibare myiza. Bona no kubwira abashoramari nyaboneka ahantu harimo amafaranga. Uje gukora nka business ushobora kunguka byakunda. Fresh sana. So waducishiriza ama kandi karirimbo kamwe twavuze n'amagambo menshi. Nakubitira akaboro kitwa mahirwe yanjye ka Faranswa. Kubabo. Waretse umusaza. Mani rata reka nkubwire. Urayikunda bro. Uyu mujama urumva ye kugushuka. Audience ni nini. Wagumye mu basaza batamirije ibintu mu mpanga zuzuye amazi. Ibagirwa yuko nabo ba Gen Z nabo sinzi niba bakeneye cyangwa niba ugabanya. Ariko Derek ashobora gukora non-stop agakubita ko ngako agahita ashyira nahindura agahita pyapya. Ariko natubwire hari n'igihe wanasanga yakwikorera iyo gusa. Niba avuga ati hari umuntu ubuze audience niba avuga ati njye abafana nshaka naba. Nimumvangira abo ba Gen Z bakeneye kwiga umuco. Bazabaririmbira na Mani Marite na Mani Marite se zabaririmbira. Ntabwo ubizi se. Wowe uratushaka gufata imuzombi cyangwa uri determine ukavuga uti ngiye nshaka abantu bazi ibintu by'iki gihe cyangwa bimeze gutya na gutya. Nshaka gufata ahantu hose. Cyane ko ni umunsi naje hano kubera ko mfite album nshyashya iri indirimbo nyine zikozwe mu buryo bw'iki gihe. Kandi zanjye urumva nkeneye ni public y'abantu tungana cyangwa bari munsi yanjye. Byose ndabikeneye nk'umuntu. Shaka akaririmbo rero kare bushimishe Brenda. Dore buriya Brenda kame urumva? Buriya Brenda yavutse. Ejo bundi indirimbo y'igihugu barayihinduye isohoka. Baje mwipa kimwe. Ese buriya no kubera iki indirimbo y'igihugu itagira video? Noneho kuna bibaje ari seri. Irayifite na aho sinzi iyo ushaka niyo yiyi. Ufite video Brenda? Okay. Ndabwo ni nyinshi zarengya mbona rwose. Kuko ubona birajyanye se. Bari muri stade aho. Ndetse si video. Ugiye kudukubita kahe Derek. Ngiye kwaremba indirimbo yanjye. Ni indirimbo ebyiri ngiye gufatanya. Imwe iri kuri album igiye gusohoka, indi iri kuri album izaza nyuma y'iyi ngiyi. Okay. Zose ni zawe. Yeah. Brenda. Kurikira wumve rero. Niba bari kuguhangira uratubwira cyangwa wabona ubwo ari wowe uri buze kwisabira ngo mutera na mute. Najyaga ndara nicaye ndeba amafoto yawe intimba igacura nkumva nagusanga gusa udashinga ntabyina n'agahinda nikica kagira mubi najyaga ndara nicaye ndeba amafoto yawe intimba igacura nkumva nagusanga gusa udacinga nabyina n'agahinda nikica kagira mubi nari ngukumbuye najyaga nibaza uko nzakubona ibyo bikamvuna nkagira ngo ushaka umutima ugahora unyishyuza ngahora nigunze ubura amaso urambona rambura ibiganza duhoberane
tudahari umutima wanjye washonga mbwire ijambo rimwe gusa mbone gutuza ijambo ryawe rirambura imburira imisonga inikurira umutima rimanagura amarira nemba ku maso rinyibagiza agahinda natewe n'abandi uru wa mbere ukanikurikira abandi bose basigaye ubazi inyuma yawe n'amaso yanjye ntakibabona yibonera wowe gusa njya nifuza kukubona ibico bikananiza njya nifuza kukumva intera ikaba ndende ndashaka guhora numva iryo jwi ryawe Brenda ndashaka guhora mbona inseko yawe Brenda wake up to your smile wake up to your morning kisses do wake up to your wake up to Uravuze ngo uteretwa n'ibicumuro. Pita ibyo bintu uvuze nibyo. Message. Yari bitwiye kirekire. Derek, wavuze ko wasohoye album nabonye indirimbo eshatu zose washyize hanze kuri platform. Ako byari bitangiye kuza nayishyize mu mwanya wa Brenda. Ayiwe yatangire wenda ahantu hatari ho ko Brenda se wabyumva ko. Wararije ryose uraba amafoto y'umuntu. Ibaza. Cyane muri generation cyane bibaho birashoboka kandi bibaho cyane ushaka kunyikira fairy tale nimubona mukurikiye rwose mumenye ikibaye akantu ko kwivanga kandi rwose bayo bazongoraza kupostinga ngo ntanyende izatuzura mu niko kabi ni fresh sana so speaking of the albums wana mentions ninze hombere y'ukuririmba izo ndirimbo wa mugani ubwo ngubwo ufite album zingahe hari zasotse izasohoka ni ryari tugiro gato kuri plans before we wind up album ngubwo nditegura gushyira hanze album ebyiri cyarimwe album ya mbere ni ya kabiri ya mbere riza biriho izo ndirimbo nakoze mbere yuko ntangiye gukora amakava inyinshi zaranasohotse hariho na remix y'indirimbo ya papa wanjye yitwa ngwishye yitwa umuntu n'ubuntu papa wawe ubwo niwe wayirimbye eh so yararirimbaga ya yarari n'ubu aracyaririmba ariho yitwa nde yitwaga kwa Bernard ariko abantu babaye Burundi ni bamuzi cyane ah indirimbo iri celebre cyane kabisa wayiriri ahubwo se yaturimbye kuri ndiri papa wawe ho gatoye eh tukayumva yes usaye uva ko ibyo bintu ari byo mu muryango gakoya Bernard ndumva iyo zina ndizi umuntu wiwanyu wakoze ikirege bamusigaho rero uve muri studio kibura bintu bigo byo kirwa birarisha mu studio ntago bitwika gakoya Bernard ndamuzi kabisa umuntu wiwanyu wakoze ikintu gikomeye ari yakoze ikirwa eh yagi wakoze yubashye imana none ngo musigaho rero rwiyubahuka twahuriye Si hene mbimba nzi cyangwa cyangwa abakobanye we amafaranga amuhagurutse ruhande wapi cyangwa gabo ngende mukobanye we amuhagurutse ruhande twagiye indirimbo bwo yitwa ngwishye itwa umuntu ni ubuntu cyangwa se umuntu n'ubuntu kwanga umuntu n'ubumuntu bwe kigaragaza umuntu wariwe n'ubumuntu bwe ubwo se indirimbo ivuga ngo icyangira umuntu oya ni umuntu udafite umuntu ntacyamaze ntacyaba ari cyo burya abafite icyamaze kuko Imana yamuremye yamuremanye yamuremye ko nyine ariko hari ibintu byinshi bitagize ikintu bimaze kuko biri umuntu ibintu bitafite ikintu bimaze nta na kimwe burese ngo ubucakwa bumaze iki ubucakwa
Eh ni ibintu byinshi cyane. Ni nk'iki. Hari abantu babukunda. Ntujye ubona abantu batarabukunda. Wanembereza mu bwonko. Ubwo nk'umuntu ashobora kubukundira iki? Hari abantu babukunda. Iki kinyemeza ko babukunda. Hari abantu batajya babwogosha. Ntabwo ari igihe baba babuze umwanya. Cyangwa nta sukuri. Cyangwa indirimbo ya Christopher rwose. Sinzi niba muyibuka ya kera. Aburirimba hose? Igihe urimo kwa. Aburirimba hose? Uzarebe ukuntu bwanganaga. Ubwo urugero rwe rw'umuntu wawe urukunda. Ntabwo mvuze ko abukunda. Yaza kuba atabukunda. Akaba yarabwogoshe. Umukobwa cyangwa Christopher? Indirimbo ya kera ntibahita butera. Noneho ikintu kikwemeza ko byari ibintu yari yateguye, yari yambaye n'isengeri. Bro wabigize pasa. Oya, nyine byanteye kubyibazaho. Noneho ntabwo ibyerekeranye nabwo. Noneho nanjye sindabwogosha kuva navuka. Ntabwo ndogosha ubucakwaha. Ntabwo ufite nkurikije amatama yawe. Bisa nkaho ntabwo mfite. Ntabwo. Wicuka ko yogoshe mu mpande. Hari ikindi kintu ariko nanjye ku muntu nibaza icyo kimara. Ni iki? Nk'amabere y'abagabo. Nacyo nakubwira. Uzabaza abakobwa buriya nibo bazi ibanga ryayo. Kandi agirira umumaro batatu. Ni kimwe n'amabere y'abakobwa. Bonsa abana babo. Ni nyine n'abana bagirira. Urumva yagira akamara abana n'abagabo nyine. Abagabo n'abagabo cyane. Gute. Ari umugabo cyangwa ngende nago ndaba umugabo ndacyari. Ariko bose kugana mu rugo ari abana. Ndi umusore ariko kuba umugabo ni indi definition nyine. Ariko ushobora no kuba umugabo. Nubwo nta mugabo ukurimo. Ibyo biratandukanye. Ibyo biratandukanye. Ari icyegeranyo nasomye avuga ko nk'amabere y'umugore ari ikintu bihindura kuri mental health y'umugabo. Brenda arabi. Ubyikije ngaho. Bimaze kuvura benshi. Hari abantu uvura, bese ntabwo byumva. Uzatunga urubyemeye. Turushijeho kumirwa. Ngo ni impamvu ntabatayari. Ariko ubucakwaha bwo bufite akamaro babu. Dusubiye inyuma. Akahe? Uzarebe utu tuboro bita utwengeho. Nitwo tuzamukamo ubwo bwenge bwo ku mubiri. Yego. Utwengeho rero dufasha muri regulation ya temperature y'umubiri w'umuntu. Yego. Mukwaha rero hari ment gusweetinga cyane kurushaho. Niyo mpamvu abubwo yabwinshi kuruta mu bindi bice bibiri. None se iyo ubwogoshe nibwo hasweetinga cyane cyangwa nibwo bigabanuka? Guhumeka. Iyo ubwogoshe nibwo hahumeka? Kuvuga ngo burakura ko bugenda buzamuka bukagera ku rwego bugira igice kinini cya dead cells, umusatsi ni dead cells. Bikaba ngombwa ko ubuca bukarefreshinga. Bukongera bukamera. Ubuzi ni dead cells. Iyo ni dead cells, umusatsi ni dead cells. Nizo zawe. Ona yenda zidefiriza. Ah, ubwo se dead cells zawe zidefiriza. Ni sawa. Bara ndi kubabwira kuri album zanjye. Album ya mbere zaba ari izo ndirimbo yitwa Isengesho, iriho indirimbo 10. Album ya kabiri yitwa Ndahindutse, iriho indirimbo 21. Ubwo ni album ebyiri. Izi wasohoye se? Iyi ngiyi ni nka introduction nakoze kugira ngo mbashe kuvuga kuri album yanjye nteguze n'abantu. Hari indirimbo esheshatu nabaye nshyize hanze nakoreye Bujumbura. Kugira urumva indirimbo 21 ntabwo yari tuziterura ngo zishyire hariya ngo nashyize hanze album. Ntabwo abantu zose bazumva. Ariko ugiye ufata nkeya ukazisunika gake gakeya, ugashyiraho amasingles wifuza ko agera kure. Izindi ukazazizanira rimwe, byibuze hari akantu gato gashobora gusigara mu bantu kurusha uko nazana indirimbo zose icyarimwe nkazitura ku bantu. Yego. Indirimbo zo ziriho ndabona iya mbere yitwa Igifunguzo, indi yitwa Iminsi Ntisa, indi yitwa Genda Ubabwire, indi yitwa Mporeza Uwo Mwana, indi yitwa Ijambo, iya nyuma ikitwa Ntwara Gahoro. Sibyo? Yego. Noneho ugiye kuturirimbira kuri ya indi Umuntu Ni Ubuntu ya papa, hanyuma uhita dukubita rimwe muri izi ngizi uprefera. Yego. Ya. Ngo bose banegura. Ngo bose banegura.
bavuga ngo nyine nta ntabwo yera cyangwa se nta ntabyiza bye ukagira ngo nokumwanga harya umuntu ni ubuntu bicatse kuvuga ngo wo uzumva banegura bamugaya uzagira ngo nuko bamwanga ahubwo umuntu ubwe nyine burakemanga niko ngo afite byinshi byo kumujora cyangwa se bi afite amunegura benshi unegura benshi unegurwa na benshi unegura menshi abari injajo yashashe yakera y'umukara unegura benshi abari injajwa nyine niko nta mujyanya nk'injajo aba ariko kazi ahemberwa aba ariko kazi ubujajwa butunze umuntu yaba ari inyangamugayo yavuze ku rundi rwego ubujajwa butunze umuntu aba ari sawa yaba ari inyangamugayo burya kujajwa cyane usebye abandi ntabwo ari byiza ntabwo ari ubupfura cyakora ko njya numva ngo ubupfura buba mu nda nibyo none ubwo ubupfura buba mu nda ariko ubupfura burya bugera aho butangira n'aho bugarukira kuko turi abantu hari ibintu utashobora kubamo imfura ijana ku ijana ngo bikunde njyewe mfite mu nda hanini ubupfura bwuzuyemo ndi imfura cyane uri imfura ufura bwe buhagarariye he cyangwa burangirira he buriya ukuntu inda ari ntoya nuko hagaze mu nda nta kirimo biragoye kuba imfura cyakora igifu kirimo ubusa biragoye kuba kimwe mu mvano n'umukobwa w'imfura bavuga ngo ari karagafo ari ubupfura bugendera no ku bakobwa n'abahungu bose cyane ubonawe kuri imfura cyane ndibaza ko iminota yatujyanye niba twareba imwe muri track za Derek kugira ngo tunamwerekeze gusa wenda ngiye request imwe naba mfite nk'uko twifuje kudaheranwa wenda n'ibya kera gusa haba hari nk'umuhanzi ufite akaririmbo kagezweho muri ibi bihe wakaduze bitagize icyo bigutwara wakaducuranye ukanaturirimbira kugira ngo n'abandi bantu badukurikira urumva bavutse kuri iyi manda nabo babashe kwisanga mu kiganiro ubundi ni uwe muhanzi uri prefere mu bagezweho mu Rwanda mu bagezweho Kanumbe of course Bruce Melody undi na ni benshi ba The Ben nubwo nyine batagikora cyane ariko na Medi buriya nkunda Medi cyane Medi ba King James nubaha umuntu bita Riderman. Nta karirimbo ka Medi cyangwa ka King James waturirimbira. Bo ndaziza ariko lyrics guhita ziza ku murongo nk'uko zimeze biragora cyane ko gufata indirimbo ukayimenya ukanayicuranga ni akandi kazi. Ariko zirahari nyinshi kuri playlist hari indirimbo zabo nkunda kumva cyane. Iya melodise nayo wowe wacuranga? Nayo nuko. Usanga nzumva ariko lyrics nk'uko nawe wayikubwira ngo iririmbe byakugora. Niyo naba nzizi igihe sinabishobora. Ok, muri abo bane bose uvuze. Tuze kugushyiriramo iyihe basi hano? Iyabo bane. Imwe. Iyabo bane. Mundebere indirimbo ya Medi. Yitwa? Mume Kadani Kadani Carolina. Carolina numero darayigira. Niba barayibyiniye mu butayu. Ariko reka ko kubera yuko wasohoye ama visualizer y'indirimbo esheshatu zose. It's better yuko twashyiramo one of the songs. Of course we're gonna do that. Ariko nyuma yayo noneho tubone gushyiramo ya Medi. Ni sawa cyane. Ya Derek tumushime. Nakoze cyane ubwo twifuriza amahirwe masa izo ndirimbo abantu bashobora kuzibona he bajya kuri YouTube channel yanjye yitwa Derek Dondivin basabe gukora subscribe ngiye kuza 100,000 kandi ni ikintu gikomeye nshimira abantu nanabashimire cyane ko badahema kunyereka urukundo iyo batanyereka urukundo pe nakabaye narabiretse kuko bino bintu biragoye namwe mbashimire cyane kuba mwampaye platform iri kuri Spotlight iki ni ikiganiro twubaha twese kandi dukunda. Thank you so much. Byagaciro kuri twe. Yeah. Nshimire n'ubuyobozi bw'Isibo TV rwose. Mwarakoze kuzana The Choice Live Isibo TV. Nanjye ndabashimira. Turamushimira kuko ndibuka nza hano ugitangira kino kiganiro ndakeka ko byagusabye imbaraga nyinshi cyane. So thank you so much ku gitekerezo wagize n'imbaraga w'investisi muri iki kintu ni ibintu bikomeye.
narashaje. Ubu boss wazankize kugashahara koko. Nayo ni ukundi. Ariko ora nuko ari wowe utabishaka. Ava kuri volonté. Ndashinga nagira n'uwo isaba muhembere iki. Amugari nayo ajyana mu bagore. Nagira. Kusa bagore ni ibyo byabareze. Ntabantu aho urabyivugije. Buriye mu faranga yose umuntu adafite icyamaza ari hoye. Ibyo byabareze bidacomekwa nabonye. Mundi bindi usanga bicometse ahantu mu nzu rwose uri gukina. Oya nuko biba bikeneye ubicomeka. Ibyo bindi. Inyine ibyo turi kuvuga byabo nyine. Sinzi byari byo kugira igicomeko. Igicomeko. Muraturihagaraza. DJ Mubuge kudushyiramo ihe muza Derek. Iyo bita mporeza umwana. Mporeza umwana. Mporeza uwo mwana. Mporeza uwo mwana. Eh, ok. Fresara, mugume mukurikira The Choice Live kuri Sibo TV. Tuzere ko muraza gukomeza kugira ibihe byiza natwe. Imwe muri track za Derek. Mporeza uwo mwana. Turagaruka mu kanya. The Choice Live.